Musenyeri aratungurwa akana kazanye ibitoki mu rusengero nta nubwo yarazi ko ndi umwana wa pasiteri. Iyo urumva ziranye na papa na mama ariko ngewe abonye akana ahise agakunda. Hari undi muntu rero waruzanye intama atavuga ati iyo ntama nyiguriye wa mwana witanze igitoki. Icyo gihe yayiguze 30,000. Intama yimpaye ntabwo nahimaranye iminsi. Narayigurishije njya muri studio gurisha frere rwose iryo zina frere ndaryanze nukuri Imana nigira intungira gatoki ariko gupfasha bagashingura. Iyo ukinjira mu rusengero ugatangira kwitegereza usanzemo nk'ahari bo uboneramo gukizwa uratsindwa. Ariko iyo winjiye mu rusengero abo uhuriyemo nabo ukabita basangira ngendo kwimbira uti Mana utuyobore nkuko yo y'Abisirayeli ukabambutsa inyanja itukura Mana utuyobore uratsinda. Nokuri kose uri nyangamugayo kamere yawe niyo kwera ni nayo mpamvu abo wahamagaye twese bidukwiriye kwezwa. Nokuri kose uri nyangamugayo kamere yawe niyo kwera ni nayo mpamvu abo wahamagaye twese bidukwiriye kwezwa. Urakoze cyane nguhaye ikaze wo gukurikira Inyigisho TV urubuga rwa Gikristo guha ibiganiro bitandukanye bigamije kwigisha kuvuga ubutumwa bwiza. Uyu munsi rero tugiye kuganira n'umusore muhanzi akora ibintu byinshi bitandukanye araza kubitubwiraho yitwa Ezra Joas. Reka wenda mumusabe atangira twibwira gato wese Ezra Joas ni muntu ki ese niyo mazina yawe tubwire mu buryo burambuye. Okay, murakoze cyane nitwa Niyongabo Ezra. Joas ni izina rya papa ni pasiteri mu torero Anglikani ry'u Rwanda uri mu kiruhuko kizabukuru. Kiza cyane uri umuhungu wa pasiteri. Utangiranye indirimbo nziza cyane uti nukuri kose uri nyangamugayo kamere yawe niyo kwezwa. Ese watubwira gato kuri iyo ndirimbo mutangiranye nayo? Iyi ndirimbo numvise ko nagize nkavuga ngo ni nayo mpamvu abo wahamagaye. Muvanga indirimbo ni y'abanyamuhamagaro nanone ntago ari indirimbo ya Ezra ni indirimbo ya Apakafa Anglican Pastors Kids Fellowship ni indirimbo y'abana ba pasiteri bo mu torero rya Anglikani. Ni korali turirimbamo korali ikora umurimo w'uburirimbyi n'abana bafite impano nyinshi cyane. Rero ntabwo ari indirimbo yanjye ni indirimbo ya Apakafa. Apakafa Anglican Pastors Kids Fellowship. Okay. Urakoze cyane wenda tuzagira umwanya uhagije wo kumenya Apakafa nayo se tuva gutumyeho dushakira nk'umuyobozi wa tukaganira babidufashamo cyane twamubona cyane. Okay, urakoze cyane Ezra Joas. Ezra ndagira ngo dusubire gatoya kuri Ezra. Cyakubaza kuri wowe ku giti cyawe utubwire wenda nk'umunsi wawe uri normal wa Ezra ubumeze ute abyuka akora iki umunsi wose utuganire ku munsi wa Ezra ukuntu bawifasha tukumenye biruse. Umunsi wanjye iyo mbyutse ndasenga nk'ibisanzwe ku mukristo nshimira Imana ko ndamutse amahoro hanyuma nkanywa amazi narangiza nkajya muri sport saa 12 nava muri sport nkitegura nkajya mu kazi saa 6 nkajya muri pause. Iyo ngiye muri pause rero ibyo kurya ntabwo ndobanura jewe rwose ntabwo ndi babandi umuntu avuga ngo ngiki marabona nuko ngana rwose ndarya pe ningeri wawe ntuzagire ikibazo rwose uvuge ngo uranyakira ute ngenda fungura kandi ngera peti kuri buri kintu cyose mbonye ariko by'umwihariko umuceri ndawukunda nkakunda nakadahingwa
noneho ubwo nari ngeze muri pause ya saa sita nkasubira mu kazi. Iyo mvuye mu kazi nimugoroba ndataha nk'ibisanzwe, nibwo njya kuri za social media hari gusharinga ibintu tuba twarakoze wenda mu cyumweru gitambutse, hari gusubiza inshuti zacu ibibazo baba bagiye bibaza kuri ibyo bikorwa twakoze. Ibyo bya social media mboneka nimugoroba. Ubuzima bwa gisitari rero noneho ubwo managinga gute kubuhuza n'akazi ka buri munsi, kubuhuza no gusubiza inshuti zawe no kubana n'inshuti zawe, ese birakorohera guhuza ibyo bintu? Murakoze Inyigisho TV, nabashimira ko mumpaye umwanya wo kwisegura. Hari igihe umuntu umurya sini ariko atari ukuvuga ngo mu by'ukuri umuriye sini ngo ni kuteye. Akazi ukavamo ufite message nyinshi ugomba gusubiza, by'umwihariko nk'iyo dusohoye urugero filime, tuvuge dushyize episode hanze, nibigize views wenda 100,000, byibura harimo abantu 100 bafite nimero zawe kandi bari bukwandikire kuri iyo filime. Wandikiye umwe umusubiza, mu gihe umusubije ari online hesa ko yongera kukoza ikindi kibazo, bikaza kurangira abandi 20 b'inyuma utabavugishije. Ariko ntabwo urubwiyemeze cyangwa gasuzugura, ahubwo ngerageza uko nshoboye, imbaraga zikaba wenda turazagaruka gato kubijyanye na kariya yo kujya muri filime kuko nibishyashya kuri Ezra ntabwo twari tubimenyereye. Ariko reka nkubaze, Ezra ni iki kintu ukunda mu buzima? Kuko hari ikintu umuntu abakunda gishobora kuba ikintu icyo cyose. Ni iki Ezra ajya atekereza ati ufite iki kintu ndagikunda kabisa, numva ngikunze kuri ye? Ikintu cya mbere nkunda umuziki. Nkunda umuziki ku buryo mu rugo mu cyumba cyanjye wenda kuko wansuye ndaza kubikwereka, ngira amaflashe 3. Hari flashe ibaho muzike zisanzwe, ngiye ntabwo numva gospel gusa. Ubu mbajije ngo indirimbo za kina zikubwira na ziriya zimaze iminsi ntavuze amazina yazo, zirimo amagambo agiye anyuranye ataravuzweho rumwe, zose ndazumva kuko ndi umumizisiye, bashaka kwihugura kumva beat yakozwe ite, bimeze bite. Nkunda rero umuziki mu buzima bwanjye, kandi buri munsi ntabwo ushobora gushira umunsi ntakoze kuri piano. Rero ikintu cya mbere nkunda ni muzike kuruta ibindi byose. Ezra ukunda muzike. Nanone reka nkubaze nk'ikintu noneho turetse cya kintu ukunda, ariko ari nk'umunsi mu buzima bwawe wakunejeje, ukavuga ati hano hantu habaye ikintu runaka ushobora kutubwiraho, cyangwa se nimba utabaze kukitubwira nta kibazo, ariko ukavuga ati n'uwo munsi navuga ngo iki kintu cyaranejeje, so umunsi n'uwo icyo kintu ni ikihe? Niba urakoze, ndaza gufata kimwe mu bintu byanejeje kuko hari iminsi nezeza umuntu ni myinshi. Hari umunsi ntazibagirwa, nubwo ari ibintu biri abantu benshi batabashe gusobanukirwa. Umunsi nahabwaga Groove Awards nka Upcountry Artist of the Year 2018, nk'umuntu wakoreye umuziki mu ntara. Hari umuntu ukunda kumpamagara, iyo ampamagaye ntabwo ajya avuga ngo Ezra, ajya avuga ati umuhanzi waturutse mu ntara ukaba uri i Kigali uraho. Rero uriya munsi bahamagara ngo uwatsinze ni Ezra Joas, ndibuka twari muri Marriott, naratambutse mfata igikombe. Uwo munsi waranshimishije cyane. Undi munsi wanshimishije ni igihe natumiwe kuririmba. Icyo gihe hari muri CRA, nzana n'abacuranzi banjye, ubwo nari nturutse Musanze, ngize amahirwe mpageze, nari mfite ubwoba, nkabona ba Gabi, ba Aime, bande abastari, avuga se wahana ndakora iki? Ariko kwishima ibyishimo aho byavuye, nageze stage, Imana ikora ibitangaza. Ari nabwo natangiye noneho kuza muri Kigali, ko bambonye aho uwo munsi batanye kugenda bantumira batese burya uyu muntu yarahari uwo munsi nawo urimo. Ibyashimishije byo ntabwo nabirangiza. Hari ikindi gihe nigeze kuririmba First Lady ahari, mbona arankurikiye, nkabona avuga ni wow, uziko bya bintu buryo ko byabaye.
kuko urumva warahereye hasi muririmbira ku ngoma y'uruhu mukubita umurisho ababaye muri za Sunday school n'abakizirimo ndabakomeje mu komere ni ukuvuga ngo hariya hasi twaturutse hari umuhanzi nabonye witwa Norbert nigeze kumubona ku nyigisho TV niwe wavuze na korali yaririmbyemo y'abana ibyo turabigeraho rero hari ahantu ikintu cyanshimishije kuruta ibindi hari ahantu naturutse hasi nkajya nkabona imbere ya madamu wa perezida wa repubulika ndimo ndaririmba n'abandi baminisitiri b'intebe uwo munsi ahantu nanjye naravuze nti Imana bya bindi koko biri kuba kugira ngo ibintu bitaza kunshika nkibagirwa no kubikubazaho reka utubwire noneho ku rugendo ku mugani rw'uwo muntu ujye guhamagara rwo kuva mu ntara ukaza i Kigali ukuntu byagenze utubwire abantu benshi bagira amateka atandukanye yo kwinjira muri uyu mujyi wa Kigali ni umujyi utoroshye noneho Ezira we byamugendekeye gute niki cyamumotivatinze niki cyamupushinze kumva ati ndashaka noneho kuza gukorera umurimo w'Imana i Kigali noneho nimba atari nawe wakuzanye tubwire ushobora no kuba waraje ufite akandi kazi ariko ugakomeza career yawe utuganirire kuri urwo rugendo rwawe urugendo rwo kuza i Kigali ntabwo rero rworoshe habayemo intambara zikomeye nk'abantu rero iyo Imana ivuze ngo nzakugeza hariya my friend Satani ahita atangira agira ngo arebe ko bitakunda ni ukuvuga ngo iyo nganirije abantu babwira ubuzima bwanjye mu byiciro bibiri bwa gikristo nkijijwe bya nyabyo inyigisho TV simbahishe bakunzi ntabwo ndengeje imyaka 2 n'amezi 3-4 nkijijwe ibindi byose byabaye mbere byari ugutwika nk'abandi rero urwo rugendo harimo kujya mu kwinywera inzoga kugera gute kandi umwana wa pasiteri ubyibuke ni rwa rugendo rurimo nakubwira nti iyo Imana ishaka kuza kugira runaka Satani nawe arabimenya agatangira kuguhiga bwana nubona urimo kugeragezwa cyane urimo guhura ukabona nawe ubwawe ugeze aho wihebye iyo ubuze ibyiringiro Satani agukura mu kwizera niyo mpamvu ubona abantu benshi biyahura baba babuze ibyiringiro ntiyumve ko kuba umugabo anyanze ejo nzabona undi akabura ibyo byiringiro byo kubona undi agahitamo kuvuga ati isi nta kimariye ndapfuye niyo mpamvu nge niyo najyaga mu byaha niringiraga ko umunsi umwe nzakizwa ibyiringiro byo nari mbifite niyo mpamvu nakomezaga kubitwarana ariko urwo rugendo abantu bazi i Butaro papa ari pasiteri ahitwa Gasebeya paruwasi ya Gasebeya mu Itorero ry'u Rwanda niho natangiriye kuririmba muri Sunday school noneho arahava ajya kuba acidikoni mu bucidikoni bwa Gitare tuhasanga n'ibikoresho bya za piano n'ibiki ntangira kwiga piano nkajya mva mu Gitare kurangirikane nkajya mu Gitare cya mbere ahitwa ku bakatolike kwiga gucuranga rimwe nkava nkajya kuri santarari ya Kinoni niyo mpamvu wenda abanzi incuranga akenshi babona nibanda kuri classique cyane kuko wanyigishije mbere nibyo yanyigishije hanyuma mvaho ngaho ntangira kujya ncuranga mu rusengero bata mwana uzi ko acuranga ubwo ntangira guhimba indirimbo zitari byo neza ariko nkazigisha abana bagenzi banjye ati siko bya bindi ari byo rimwe ndibuka Musenyeri John Rucyahana yaje mu Gitare gukomeza icyo gihe bari bafite n'ubwitange bwo kuzana umuriro w'amashanyarazi ku rusengero mbwira mu rugo nti nanjye nditanga mbabuza amahoro ati se wa mwana we ko twarije kwitegura ibyo kwitanga uritanga iki koko rero niba ntitanga ntabwo ari bushoboka nanjye ngomba kujya ari imbere nkitanga mama ati none dore kiriya gitoki cyari cyeze ngaho gifata kijyane mu rusengero igitoki ndakijyana nanjye mfata mikoro na haleluya narakana gato nanjye nitanze igitoki Musenyeri aratungura akana kazanye igitoki mu rusengero nta nubwo yarazi ko ndi umwana wa pasiteri iyo urumva ziranye na papa na mama ariko ngewe abonye akana ahise agakunda hari undi muntu rero wari uzanye intama atavuga ati iyo ntama nyiguriye wa mwana witanze igitoki icyo gihe yiguze 30,000 intama yimpaye ntabwo nayimaranye iminsi
narayigurishije njya muri studio narayigurishije njya muri studio yitwaga Amani Studio. Abayizi barayizi Musanze. Icyo gihe muri za 2008 so indirimbo yitwa Niyigena. Producer Joshua bafite studio ye yitwa Jordan, ariko icyo gihe ari umuproducer muri Amani akorana na Bamarazi. Icyo gihe nibwo nasohoye indirimbo. Noneho nsohoye indirimbo abantu akavuga ati ziko biri kuza, ari vuga ko icyo gihe harimo n'amatune rumva narimbaga nkamanuka nkahengeka ijwi kimanukira fiyo. Noneho producer akambwira tuzaza gufata indirimbo kwa gatanu. Buryo producer bwe ngo uzaza gufata indirimbo kwa gatanu, ntabwo ari uko utayitahana cyangwa ngo uyifate ejo cyangwa ikohereze kuri WhatsApp. Ahubwo ikibazo cyabaga ni kwa kuririmba. Noneho nje nkiririmbira ijwi kimanukira fiyo, akambwira ngo genda indirimbo nzayikohereza, agasigara rwana no kurwana nakakana arwana na rya rizamura. So tuva aho ngaho nsohora indirimbo, abantu bati biri kuza, ndongera nkarara mpimba, ntangira umuziki gutyo. Noneho ndibuka video ya mbere nayikoze 2010 ahari. Byari urugendo rukomeye rero kugera i Kigali, ntabwo ari ikintu nateguye, ahubwo nabifashijwemo na Tonzi na Aline Gahongayire. Tonzi yaje kuririmba muri concert i Musanze. Urumva nanjye nk'umuhanzi i Musanze banteguye bati niba huramanziriza kuri stage, huramanziriza kuri stage umustar uvuye i Kigali. Mpageze ndakubita. Urumva rero kiragihe iyo umuntu kiri gutangira afite n'imbaraga avuga ati ndebe ko byakunda. Naririmbye Tonzi yanabivugiye aho ngaho ati ndatunguwe. Ntabwo narinzi ko bimeze bityo. Ageze i Kigali abwira abo bari kumwe, abo bari Gahongayire ati mbonye umuhanzi. Iyo nkuru no ku gihe iracyahari, ati mbonye umuhanzi Musanze. Ubwo hari igiterane cyari cyabaye Kimironko mu torero ntibuka, bati Ezira Tonzi arampamagara ati Ezira uzaririmba itariki mu giterane kizabera hano. Hageze masanga Aline Gahongayire n'ubwa mbere nari mubonye live, undi namubonaga muri filime Ikigeragezo cy'ubuzima. Mubonye ndavuga nti byantu bitangiye kuba abastari twahuye. Mbona no tuninjiye protocol irankomezanya imbere nyicazanya na Gabi. Icyo gihe hari n'umuhanzi witwa Nelson Mucyo, mbese numva birandenze. Ndavuga se mana yanjye ahantu ndakora iki? Bumve ko nagiye kuri stage ngomba kuririmba indirimbo imwe, ariko naririmbye indirimbo 3 kandi nararirimbye baravuga batoya bakristo batoya indi ngo kuko natangiye kwinjira i Kigali batangiye kunshakira ama connection bakantumira. None uko nagendaga nzi Kigali niko nawe urushaho kugenda amenya itorero ryacane riherereye. Niba nje ndaririmba muri concert après-midi nkamanza nkajya gusengera iwacu, nakunda kuza gusengera Kacyiru kuri Anglikani, ari naho uyu munsi nkorera. Nava Kacyiru nkajya kwitegura, dufite famille nini muri Kacyiru, nkajyayo nkitegura nkabona kujya muri concert. Noneho ubwo biza guhura n'umugisha w'Imana ikomeza kuntegurira, njya kubona mbonye akazi muri ya paroisse nakunda kuza gusengeramo. Ubwo nabaga nje mu bitaramo nkabona akazi, ngo ko ugutabarwa kw'Imana igisubizo cyawe kirabonetse. Nuko igisubizo kiba kirabonetse cyo kuza gukorera umurimo w'Imana mu mujyi wa Kigali. Wakomoje gatoya ku bintu byinshi bitandukanye by'urugendo rwawe rwo gutangira umuziki, no gihe watangiye gukorera ama video n'iki n'akazi ukora muri Kacyiru. Ezira uyu munsi wa none ukora iki muri Kacyiru muri paroisse? Ndi umuntu ushinzwe ibintu bijyanye na media sound yo mu rusengero, abaririmbyi, umutoza w'abaririmbyi, by'umwihariko worship team yaho, ibintu bijyanye na media, uririmbyi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Okay, reka tuve gatoya mu bijyanye na career yawe turaza kwigarukaho kuko hari byinshi ugomba kutubwira. Mu worship team atandukanye uratoza, ndongera mbikomoze usigaye ukina na filme
n'ibindi bintu byinshi bitandukanye. Turaza kugira umwanya wo kubigaruka gatoya, tuganire ku buzima bwa gikristo bwa Ezira, tubwiye ukuntu byagenze, ko hose tubwira ngo ni imyaka 2 n'amezi, ni ibintu kibuka cyane. Tubwire ukuntu byagenze kugira ngo Ezira navuge ngo nakiriye agakiza, nakiye Kristo nk'umwami n'umukiza wanjye, ibintu byagukururiye kuva mu buzima rurimo, nimba nabwo ukibasha cyangwa warabashije no kubusobanura neza, utubwireho ko bwari bukumereye. Hari abantu bibwira ko hari amahoro mu byaha, donc utuganirize ubuzima bwawe bwa gikristo, urwo rugendo, kuko inyigisho TV nicyo dukora, tuba dushaka ko urugendo wagize rugira undi muntu runaka rwaba rwakwigisha nawe akagira hava akagira n'ahagera. So tuganirize gatoya kuri ubwo buzima bw'imibereho yawe yo guhinduka kaza ukaba umukristo. Yes, abenshi bakunda kuvuga ngo abumvishe byinshi bazabazwa byinshi. Kuvuga uri umwana wa pasiteri ukananirana ntabwo ari uruhare rw'ababyeyi, ni uruhare rwawe, kuko twebwe tubwirwa ijambo ry'Imana. Mu gitondo ababyeyi bajyaga mu musomyi, njye ngasigara ndyamye, ariko nimugoroba twarangiza kurya, papa ati tugiye gusubiramo umusomyi twasomye mu gitondo, buri wese agafata Bibiliya ye. Umusomyi ni iki? Umusomyi ni baba bavuga umuntu w'umusomyi wa Bibiliya, niko byitwa muri ligue barayitanga. Rero umusomyi wa Bibiliya ni umuntu n'igitabo cyifashishwa mu gusoma Bibiliya, gikoreshwa n'aya matorero ya gikristo, ayo twakwita amatorero y'abaprotestanti. Noneho umusomyi buri munsi habaga hari ikintu ngomba kuryama numvishe kuri Bibiliya. Ariko uko nagendaga nkura niko nagendaga ndushaho kwigenga, sibyo? Kwigenga muri iyi minsi mwabusomaga mu gitondo kiryamiye, bajya kusoma mu rusengero, njye nkanga kujyayo. Noneho nimugoroba papa akadufata twese duhari, ati dugiye gusoma umusomyi mbere yo kuryama. Ndi kukumvisha buryo ki amategeko yo mu rugo yansunikiraga mu gukizwa. Mu Befeso niho Paulo yavuze ngo amategeko niyo yatubereye umushorera wo kumenya Yesu Kristo. Rero njyewe kugira nkizwe ndashimira ababyeyi ko banshoreye, nkanga kumva. Ababyeyi batinyura aha, izindi mbaraga ziti ibi ngibi baruzi ko bimeze bitya, naho nkanyurayo. Ngeze muri secondaire nibwo rero nahuye nabo twakwita abajama. Noneho urumva nanjye nari umusitari ku ishuri, nari umupianiste, nari umuntu nakoraga amadiskete. Abantu baza amadiskete ubwo babyumvisha, ku buryo nagira nkakorera nka korali imwe indirimbo 10, diskete indirimbo imwe nayikoreraga 3. Ubwo indirimbo 10 ni 30. Urumva rero umunyeshuri uwitse 30 ku ishuri, nari umusitari mfite agafaranga. Noneho abajama banje bakajya bambwira batari ko waje tuganywa agacupa, ibyo amafaranga ukorera wayanywa fanta wazimara. Noneho ntangira banyumvisha, nkumvaho bavuga bya bintu burya ntacyo bitwaye, nkongera nkasoma. Noneho nanjye ndamenyera, uko navaga mu kiraka naga mfite ubwo abajama banje, nkabwira nti naje n'abatelefonaga bafite amatelefone mu kigo. Reka nteguhisha n'ikigo nize muri École Secondaire Gahunga, ni ikigo cya ADPR. Ubwo abo twiganye n'abahize babyumvisha. Noneho tukajya hitwa kwa Janja, ni mu centre yo ku Rukiko hafi no kumaya. Kwa Janja niho twanyweraga, hari harimo akumba kari private, ko nanga kwiraburiza nk'umwana wa pasiteri. Rero kumwe inzoga kwanjye byatangiriye ku ishuri. Narumvuye ku ishuri nararyohewe, nkajya nkomeza kwihisha, mfite mbona njye vanga abapampe kwera nibiri hanze aha, mfite abapampe banje njya mbahamagara nkabwira ni twagiye. Ngeraho noneho nihisha kumwera mu mujyi, kuko mu mujyi nari mpakorera, kandi mpakorera umurimo w'Imana muri Katedrali Yohana Umubatiza Wera. Ndi n'umucuranzi, nkahitamo kujya mwera muri Uganda ahitwa mu Ngagi, kandi habaga hariyo ka kanyanga noneho kumwemerere. Agasomerayo nkagacura mu nda agatahana.
twibukiranye ko ntabwo ari ibintu byiza ndimo ndavuga ngo mbiratira abandi bana bakiri batoya. Mbabazwa uyu munsi no kuba mvuga ngo maze imyaka 2 n'amezi nkijijwe, kandi maze imyaka 27 ndi umwana wa pasiteri. Ikindi nshaka kuvugaho gatoya, icyo gihe cyose uri kumutwa tuntu uri kuvuga umuhanzi Mana yanjye, nari mfite indirimbo nyinshi cyane. Niyo mpamvu ngira ngo mbabwire ngo uyu munsi abakora umurimo w'Imana abapasiteri nk'akazi niba usanga amaparuwasi yarananiye, kuko babikora nk'akazi. Ariko ukora akazi, ukora uwo murimo nk'umuhamagaro, niwe usanga rwose paruwasi yateye imbere bimeze gutya. Ariko ujyayo nk'akazi abona agiye kwistress, ati cyangwa ntegereje umushahara wanjye. Rero ngewe nakoraga umurimo nk'akazi, kuko navuga ni indirimbo barampaye, ningira nkahimba indirimbo nyine kugira ngo mbone uko ntumirwa, nkahimba indirimbo ngo radio zibone icyo zikina. Ntabwo nabikoraga nk'umuhamagaro. Rero igihe cyose umuntu agerageje gukizwa, ibanga nakoresheje kugira ngo mbe maze imyaka 2 bigeze kubikomozaho, nuko nihaye decision ivuga ngo reka mbare igihe nkirijwe. Najyaga nkunda kumva ubutumwa, najyaga numva umuvuga ubutumwa aravuze ati haleluya, nakiri umwami Yesu muri 97 ngo mukwakanga. Ndavuga rya ngewe nakiriye ryari, nkasanga ntabyo, wowe ndi gutwika gusa. Noneho nkafata decision nkavuga ni inzoga ndazire. Ubu ni ikintu cyambase kubita ibindi, ni inzoga, kuko no mu rugo iwanjye naga mfite rikeri mu kabati k'igitanda. Umuntu akansura ntarabukwe, ariko nagera mu cyumba nkakururamo. Ariko Mana we, iyo mbyibutse we numva nshize. Nukuvuga ngo icyampaye imbaraga mbere narihanaga, Mana mbabarire, dore ubusinzi bumereye nabi. Abantu bakanabaza atari koze, mama yarabimbajije, ese ko numvishe ngo usigaye unywa inzoga. Ariko mama, amagambo y'abantu yewe ngewe watangiye kwakitina nkanamurakarira rwose. Mama nkanamurakarira nti mama, ibyo bintu banambabaje, nta n'ikintu twavugana nkigendera. Umutima nagera hirya arakubwiye atansi ubwo byatangiye kugera mu rugo uri kurengera. Nkihana nkavuga nti inzoga ndaziretse. Hashira icyumweru nkumva icyaka kiramfashe, nkumva mbuza amahoro, nkavuga nti kansome rimwe, Imana nayo irabona ko ntako ntagize, nkagenda nkarisoma. Icyo gihe ntabwo nari nagafashe decision ivuga ngo iyi itariki 25 z'ukwa 5 2018 pfukamye imbere y'igitanda, nibwo nasabye Imana ndashaka ngo iyi tariki nanjye, ko numvaga ibi ndimo ndaririmba, yego nkina filime, ariko numvaga muri ngenzi abo muvuga butumwa pe. Nkabyumva ngo no kwishuri burya, nubwo hari abapampe nari mfite tuziranye, nari muvuga butumwa barabizi, nari muvuga butumwa. Ariko avuga ntese ko nshaka umuvuga ubutumwa wanyawe utabeshya, nzajya mbabwira ngo nakirishijwe ryari, nzajya se mvuga ngo navutse nkijijwe, nzamvuga se ngo n'umwana wa pasiteri narokotse iki. Fata decision itariki 25 z'ukwa 5 2018, ndavuga nti icyitwa icyaha kizajya kinyura aha, nanjye nyuraha. Noneho icyo gihe itariki ndayandika muri agenda yanjye. Najya nahura n'abajama bati soma icupa sha, narabiretse. Batayebwo nukuri gutinya, ati hano nta nabakuza rega ntoya, Imana iri kundeba. Ni kuko itariki nafashe ndongera mfata indi, kuko ni nkora icyaha. Urumva tuvuge maze imyaka 2 n'amezi, ni nkora icyaha uyu munsi, byandi byose leta biba anire, Imana irongera imbarire, kuko Imana yo intebe yicayeho ntabwo irayihagurukaho y'imbabazi. N'ubu ngubu rwose iramutse yagurutse wareba ibintu bigiye byaba, haba ibindi bindi. Noneho icyamfashije ni ukwiha itariki, nkavuga nti uyu munsi. Noneho nibwo nahubwo natangiye guhiga ibindi bintu biryoha, nkavuga rya ntanyweye mitsingi, nkafata ji cocktail, byagenda bitangira kundyohera. Noneho nkatangira guhinduranya twa ji twa pome. Ubumve ngo namaze igihe ntaramenya fanta nkundi yariyo. Nasura umuntu akambwira ati turaguhiye fanta, ntirebe irimo kuko ntabwo nari nakamenye ese fanta ndamwiyihe.
ariko uyu munsi ngusuye Castro burya Castro maze kumva ko kagira karagira urumva naho rwose nkubwire wowe ushaka gukizwa ugakizwa ugasubira mu byaha ugakizwa ugasubira mu cyaha icyagufasha fata itariki uvuga uti itariki ndayihaye izaba ishingiyeho ubuhamya bwanjye rero itariki nafashe niyo yanshoboje urumva Ezra mbere yuko akizwa yihishaga amaso y'abantu ariko amaso y'Imana yabaga kureba aho uri hose kandi gukizwa ntago ari kugira ngo abantu bamenye ko wakijijwe no kugira ngo Imana yo imenye ko yakiriye kandi uri kumwe nayo ni inyigisho nziza abantu kwiga kwihisha amaso y'Imana aho kwihisha amaso y'abantu ni inyigisho nziza cyane ku itariki 25 z'ukwa gatanu ni ikihe kintu cyabaye uwo munsi cyangwa se mbere yaho cyatumye none uvuga ngo reka mfate uyu mwanzuro maramaze mvuge ngo ndetse bya bindi byose nahozemo ngiye gukurikira Kristo? Dutangira ikiganiro wambajije ikintu nkunda nkubwira aho nkunda umuziki nari ngeze rero ku rwego nsigaye njya muri muzike cyangwa njya kuririmba nkumva ntabwo ndi proud kandi ndi imbere y'amateraniro nari ngeze ku rwego kuko nzi ko ngiye stage nasinze amaso ndi kunyenyeza ntabwo nibuka amatranspose ndi bukorereho ngera urwego rwo kujya ndirimba mfite agahinda k'ibyaha byanjye abandi bo bazi ngo nafashijwe hari ukuntu umuntu ahagarara akaririmba akarira kumbi arimo arareba ubwiza bw'Imana arimo aribuka uko yakiriye agakiza akaba aribyo bimuriza nge nariraga ndi kwibuka ko ndi kubeshya abantu noneho ntangira kwinjira ku rwego ndibuka nsora indirimbo nzakunambaho yarakunzwe cyane ikundwa n'abantu benshi cyane na n'uyu munsi noneho abamfashaga kuririmba harimo bari aba Peace Hosiana umwe wari uri muri East Africa Got Talent harimo ni benshi twakoranaga ba Vincent twaba turimo kuririmbana nanyuzemo amaso gutya nkabona abandi bafashijwe ngewe kumbi ndi gukora ibyo narepese amajwi kuzamura ama octave ama vibration nibyo nibereyemo ariko twasoza abantu bakaza ngo nukwirandirimbira dufasha iki nkibuka ko ndimo ndavuga ngo nzakunambaho kandi ntamunambyeho sinanariyo ubundi kubwira abantu bo tayari ndi icyapa hari ukuntu ugera ahantu hari sanzenike bakakubwira ngo hano nturi buhanyure bakakwereka ikindi cyapa ngo nyura hari nari meze nk'ibyo byapa bw'abantu mwabonye kunamba kuri Yesu munyura batise wowe waje ntimweme mugiye mbwira abandi nuko nari imeze riri cyampaye gufata decision nari ngeze ku rwego nsigaye ngi imbere y'amateraniro nkahita ngira ubwoba abapasiteri bakampamagara ababishop bati ngwino umwana wacu ugiye kuririmba rimwe uzi ko hari aho ntajyagayo atari kuvuga ngo mfite ikindi kiraka ahubwo ubwoba bwambanye bwinshi nkavuga se Mana yanjye ndavuga iki nkavuga ntingize izindi gahunda ntabwo nyije nkajya kwisomera icupa kubera iki nari ngeze ku rwego rero ubwoba bw'ibyaha byanjye bukimara gutangira kunyataka nibwo nanjye natangiye kubona nkabona ndimo ndakora ibintu sinunguke business biki Imana rero kugira ubuhombe yaguhombya Imana itangira kumpombya ibintu bimwe na rimwe none nibwo nafashe decision ndavuga ariko ubundi I have to change ndapfukama ndasenga ninginga Imana ndibuka namaze ibyumweru 2 ntava mu rugo rwose njye imbere y'igitanda nkasenga nkabyuka nkareba filime kugira ngo ntasohoka mu rugo kuyo nasohokaga abapampe barambona kandi no kugira mbacika bikambera imbogamizi kuko nabo kubwiye ko nkunda kara kadahingwa nakundaga n'akabenzi urumva noneho hagira umpamagara ati atezi ko kwa runaka ahantu twajyaga Yaounde mu Musanze twabaga turi Yaounde tukakubita akabenzi noneho na cyaka cyazo turi kumwe nkabona imuzaniye ivuye muri firigo hari ukuntu izifite utuntu twutuzi inyuma kabonageza cyaracuritse ndaresamye nzane rero natangiye nkwepa inshuti mbi kugira ngo mbashe gucika ingoyi ya Satani ntabwo ushobora gukizwa abanyabyaha mubana kandi uzi mu bikorana ukibagira inshuti zawe uramanza ukabacika gato
noneho batangira kubwira ngo uriyemera ngo usigaye warigize ibiki, akaba gutangira kubabwira umugabo wahuye nawe. Ndakumenyesha ko ubu nyuma yaho nahindukiye maze guhindura abapampe 3. Abo 3 narabahinduye, ubu nabo bari guhindura abandi. Hari abananiye yego ntihanyanyaza ngo ngerageze uko nshoboye, ariko hariho n'uwigeze kuvuga ati ubwo Ezra bishoboye nanjye ndabishobora. Akampamagara ati maze ukwezi ntikomeza nanjye umwaka warashize sha, ati uzi ko nanjye umwaka maze ntibiri rashize. Ubu rero ndashimira Imana ko yaduhaye no kumenya amarembo tunyuramo iyo Satani yadutegeye imbere. Ngo acakanza akubwira ati ngaho inyurira ahangaha nkorokore mwana wanjye. Ezra Joas ni urugendo rwiza cyane wanyuzemo. Buri wese agira uburyo akizwa, uko nakijwe siko ukizwa, uko Imana kwigaragariza, uko kwegera siko yegera undi muntu. Urugero tujye tuvuga n'ibintu byo muri Bibiliya, urebye uko Imana yegereye Paulo imwiyereka mu buryo bw'umuriro imukanga ahama ukatinya, siko Kristo yegereye ba Yohana na ba Petero bahamagara ngo abazane. Buri wese aragira ukuntu ahamagarwa, kandi ni byiza ko twese bigira aho bidukura naho bitugeza. Noneho uyu munsi wa none ndagira ngo ngereranyirize ubuzima bw'imyaka myinshi wabayeho mbere yo gukizwa n'ubuzima bw'imyaka mike 2 n'igice nacyo kitaragera umaze ukijijwe. Umbwire ugereranyirize, unyereke iyo picture y'ibyo bintu, ishusho yabyo. Wenda picture yo ntabwo igoranye. Hari n'urugero rw'indirimbo muretse gushyira hanze ivuga ngo nk'umutima ujijutse kugira ngo menye gutandukanya icyiza n'ikibi. Njya guhimbira iya ndirimbo nari maze igihe ntasohora indirimbo, kuko njye nkimara kuvuga ngo natangiye decision nshya, narebye amafaranga natakaje. Iyo nakoraga video clip nayishoraga amafaranga, abaririmbyi kubambika, izikenewemo abarikina filime nkajya kureba umukinnyi wa filime usanzwe bikora, nkakwegera nturimanzi uri Fabiola uri wa undi w'intare hajya vango intare ingore bara bose nkamuha amafaranga, ntangira kureba amafaranga ntakaza, navuga okay aya mafaranga nshobora kuyakoresha neza ariko nanakirijwe, so reka ntangire noneho nsaba Imana umutima. Niyo mpamvu nagiye kureba producer ankorera injyana nkunze, ndangije ndavuga nti Imana mu mutima niryo jambo ryaje, kuko iyo ngiye gukora indirimbo Imana niyo impa topic yo kuririmba, ntabwo nge nishakira topic. Nge ndicara nkareba ibimbabaje nkumva topic iraje, nagiye kubona mbona ubuzima ndimo nta kindi nkwiriye kuba naririmba uretse kubwira Imana nti Imana mu mutima ujijutse kugira mbashe, kuko mu buzima bwa Gikristo uva mu cyaha kimwe ugatangira kwinjira n'utundi twahabita inyongobeza bugingo utabizi, ukagira icyaha cy'ishari, icyaha cy'amatiku, icyaha cy'amagambo, icyaha cy'urwango, nkunza abananza bariya, uriya umunyabyaha sinamwegera, uriya numvishe bamuvuga. Ibyo ntabwo ari umurimo wacu. Saba Imana umutima wowe ibashe kukwigisha gutandukanya icyiza n'ikibi. Harabona avuze ngo nubwo Satana nyanga ntega imitego y'uburi munsi. Ubu n'ubu turi kuganira iki kiganiro ushobora gusanga hari nk'ikintu twavuze tuzi ko ntacyo gitwaye ari umutego wa Satani, ejo abantu bakacyuririraho usanga wa mutima nirirwa ndirimba ngo Imana uraneshejwe, ntangiye guhangana mu magambo masari urwango. Ikintu rero cyakwereka ubuzima ndimo n'uburyo niryohewe, ntangira kuvuga ngo Mana mu mutima, nibwo natangiye kumva mfite umunezero. Umve ko ubu ndabyuka naba ntafite akazi iwanjye mu rugo hakandyohera. Imbere iyo ukiri mu byaha akaguru kaba kakurya, ushaka ahantu uri bujye. Urangiye nkunda gukina biyari, kuko nakinye biyari cyane nkiba mu bwo buzima, uretse ko biyari atari icyaha n'ubu nibonye nayikina, kuko akaguru kanjye kamagurutsaga kambwira ngo ngiye gukina, kandi uwo ndi buhamagare turi bukinane ni umunywi, kuko ntabwo abakristo benshi ntabwo bazi gukina biyari. Rero nibere mu bwo buzima. Noneho ubu muri iyi minsi sigaye nicara mu rugo nkafata Bibiliya. Nigeze kwiha intego yo gusoma Bibiliya, narayisoma narayirangije muri iyi myaka 2. Ubu ngubu natangiye
kongera gusubiramo itangiriro ndarirangije. Ibyo mbikora ryari cyagihe wa mutima umbwira ngo jya mu kabari urambwira ke tugeze kuri kuva nkafata nkasoma, ubu ngeze kuva kabiri nkafata nkasoma. Ubuzima bwa gikristo iyo ubirimo neza, ubu nibwo natangiye noneho kujya ndirimba, najya kuri stage nkumva nanjye bya bindi byabaga ku bandi nanjye birimo birambaho. Narababariwe rwose ubundi umwana w'Imana. No. Ndakumva cyane. Mbere guhagurukwaga no gusoma agacupa, ubu ngubu umutima uragusunikira no gusoma ijambo ry'Imana, ibintu bibiri bitandukanye bihabanye. Ariko se hari abantu baba batarakizwa, akumva umuntu wakijijwe nyine iyo tubivuga tunabonye n'umunezero ufite niyo byibutse n'ukuntu umutima uhita uhinduka, kumva ni paradiso. Ese hari inzitizi Ezra Joas yavuga yaba yaragiye ahuriramo nazo muri uru rugendo rw'agakiza? Kuko iyo ukimara gukizwa akenshi uba warangije gusiga bya bindi byakujyanaga mu byaha. Abo usanze mu rusengero rero nabo ubwabo bakubera imbogamizi. Hari uwaje mu rusengero kubw'umuhamagaro, hari uwaje mu rusengero kuko nyine ahasengera, hari uwaje mu rusengero ko ari idini gakondo ry'iwabo. Abo bose barimo hariya, kandi buri wese agaragara nk'ukijijwe imbere y'amaso y'abantu, kandi buri wese afite umurimo ahakora. Abo bantu baratandukanye. Wa wundi witwa ngo ni gakondo, ngo ni uw'umwimerere, arakubwira ati ngende umwangirikani w'umwimerere sha, aha ni iwacu ku idini. Uko agufata utandukanye nuko wa wundi uje afite inyota y'agakiza agufata. Umwana atangiye kutwicira itorero, hano nda mibyinire. Uyu mwana atangiye gucuranga ibintu by'ibisirimba biraniye biki. Iyo ukinjira mu rusengero ugatangira kwitegereza usanzemo nk'aho ari bo uboneramo gukizwa, uratsindwa. Ariko iyo winjiye mu rusengero abo uhuriyemo nabo ukabita abasangirangendo, ukirimbira uti Mana utuyobore nk'uko yo y'Abisirayeli ukabambutsa inyanja itukura, Mana utuyobore, uratsinda. Ariko imbogamizi ya mbere amagambo. Nahuye n'amagambo ngewe, tuvuga umuseriveri wanyakiriye mu kabari muri 2014 ambonye ndirimba uyu munsi, ntabwo azi urugendo rwanjye mu myaka yatambutse. Araje yongoreye wenda umukuru wa Madazi niyone, wenda kuko ari mu byarawe tuzi inzogama turiya nta nubwo avanga ngo ikigwa ayinyweraho. Wa wundi namubwiwe wenda urugero nawe araje abwira ukazajya kumva ijambo birindutse, icyaha wababariwe kera, icyaha wababariwe kera. Ukumva umuntu arakubwiye ngo ko numvishe ngo unywa inzoga, ahise abishyira muri present, uwamubwiye amubwira past, sibyo? Kandi wowe bwanje kwigerera urimo urareba future, urimo urareba ku isezerano ryawe, urimo urareba. Imbogamizi ya mbere n'amagambo. Abakristo benshi ikintu njya mbabwira iyo nganiye nabo ndababwira nti reba ibyawe ubundi uhugura umuntu umwigisha ijambo ry'Imana. Amagambo yica ubuhamya bw'abantu, kuko Satani amenya aho turi gukorera ibyaha uyu munsi. Uyu munsi pe ningenda nkasambana, Satani azabimenya aho nasambaniye, abwire uwaroji ati yasambanye wamubonye, amufate urugero, amfata isura. Bibaye muri 2000 wenda na kangahe nashira imyaka 10-12 aze ahita avuga ati bamusambanyira. Rero abantu ntibamenye ko iyo tumaze gukizwa duhindurirwa izina, tugahabwa irindi zina. Surira ikintu cy'igicantege cyabayeho nge nkimara gukizwa n'amagambo, aho umuntu azakubwira ibyaha byawe. Satani ntabwo ajya atubwira gukiranuka kwacu, ariko nge muri iyi minsi ndikwibwirira abantu ngo bakundwa turabana b'Imana, uko tuzamera ntikurerekana. Yobu niwe babwiye bati ibi nibi, arabwira ati nge niyo umubiri wanjye wabora nzareba Imana yanjye mfite undi mubiri. So rero ikintu nahuye nacyo cy'imbogamizi mu buzima bwanjye ni amagambo. Amagambo mu nzu y'Imana. Hari umugabo umwe wanditse ngira ngo ni Rick Warren,
wavuze ngo burya ngo mu rusengero ntago ari ahantu h'abatagatifu, ni abanyabyaha bemeye ko bababariwe. Haba harimo n'abakiri n'abanyabyaha ku mugani nk'uko wabivuze. Nizera ko ayo magambo atatu guca intege, bikomeje intambwe, ukomeze ujya imbere. Reka twigarukire kuri kariyeri ya Ezra Joas kugira ngo hari tunasoze n'ikiganiro. Watubwiye urugendo aho watangiriye, watubwiye ko ufite na Groove Award, ndetse no kuyibona iruhande rwawe rwose, ushobora kukwereka kamera wenda umuntu akayibona. Iki ni igikombe cya Ezra Joas yafashe nk'umuhanzi uturutse mu cyaro, mu ntara i Musanze. None ubu ngubu ni umuhanzi wo muri Kigali. Ubu ngubu twiteguye no kumubona ari guhatana n'abandi ba superstar gufata noneho icy'abanyakigali. Yes, ubu ngubu icyo nshize imbere mwarabibonye ku nkuru zitandukanye, haba ku Gihe, haba ku Nyarwanda. Ninjiye muri filime za gospel. Winjiye muri filime uterero byagenze gute kugira ngo winjiye muri filime? Wamenye ryari noneho ko nyuma yo kuba umuhanzi n'umuririmbyi mwiza wamenye gute yuko ufite n'impano yo gukina filime? Abasanzwe banzi ndi umuntu uteye mu buryo bwo kuganira, buri social, gusetsa, kugira gute. Rero nkiri muri primaire nakunda gukina udukinamico, tugaserukira ibigo, tukagira gute nkura ari ibintu bimbamo, kuba nabasha kwihindura umugome nkabawe, kwihindura umwana mwiza, kwihindura umukomediye, kwihindura umuzamu, kwihindura iki, bikura biri muri nje. Noneho bigera igihe, mu gihe cyose nigeze kwikomoza nti amafaranga natangaga n'ibiki byose mu ndirimbo, ndavuga ko uzi ko umuntu ashobora gukora ubutumwa muri filime kandi bigakunda. Nibwo rero natangiye mvuga nti ngiye kwinjira muri filime. Ubu rero hari filime yitwa Ishyano ku isi itambuka kuyobokamana. Nkina ndi umupapa, uyu munsi nigeze umusore, abayibonye ni ngiye Mugaragu. Hanyuma hari n'izindi turimo turakora zitarajya hanze ariko zizasohoka vuba. Kandi nkimara kugera mu bya filime, ntora n'abadirector, ntora n'abanditsi, barambazije bati kuki watinze. Rero nda ahantu nanone nari narashatse kuva kera, ariko mbibutse ntabwo nahagaritse umuziki. Mu minsi iri imbere nzasohora indirimbo kandi ifite n'amashusho. Wow, dutegereje iyo ndirimbo dutegeranyije amatsiko kuko uri kutubwira ko izaba imeze neza. Ndatekereza Mugaragu, iyo filime narayirebye. Mugaragu akina adakijijwe, nta n'ikintu abiziho, nta nubwo nabyitayeho no kubimenya. Ese hari isomo tuzamukuraho naho azagera akizwe? Shaka kutwibira ibanga. Muri filime abantu benshi tukitangira baravuze ibi bintu muri gukina, hari n'abavuga ngo byabakukiramo. Ese ko warebye filime ya Yesu uzi abantu ngenda byibuka, hari umupasiteri Sebukwe wa Lewo, ngera ngo uramuzi, witwa Sipiriyane. Yarazaga akazana ibi projecteur ku musozi akerekana filime ya Yesu. Uzi abantu bakizwaga bakavuga ati guhera uyu munsi nkurikije Yesu Kristo ukuntu yapfiriye ndakijijwe, bagasengera abantu bagakizwa. Ako sura muntu wateye se icumu mu rubavu koko niba mubona bazamutera amabuye ngo yishe Yesu? Ese uriya Yuda acirwa no kubambura akinye Yuda twivuga muri Bibiliya. Ibyo turi gukina abantu nibakure mu mitekerereze, bumve icyo dushaka kubabwira, be kureba icyo turi kubereka. Niba ubonye umuntu akinye muri filime aryamye n'umuntu, wihita utekereza ngo bari gusambana. Baba bambariyemo amakabutura, makoboyi, bafunze batanegeranye, akarenzaho ishuka. Icyo ari kukwereka ni ukukwereka ko yaryamanye n'umuntu, ntabwo ari kukwereka ko bari kuryamana. Rero kuba muri filime ndi umupagani, nuko iyo role nasanze nshobora kwisanisha nayo bigakunda, kandi nkaza gutanga message. Ubu tugeze kuri episode ya 6, ababibonye tugiye gutangiza itorero kuri hoteli yanjye mbere manager Baoba Hotel. Rero ya torero mfitemo imigabane kandi ntakijijwe. Rero ni ishyano ku isi mw'abantu. Rero ishyano ku isi mumenye ko hano hari ama business, ni aha handi umuntu akubwira ati niba udafite aya ntabwo ngusengera. Imana ntabwo ishyiraho ibiguzi ngo igire ibyo. Yego, Ezra Joas Mugaragu tumubona afite umugore, ari nta mwana mufite aho mbiherukira. Ese ko Mugaragu afite umugore, Ezra Joas bimeze bite? Ezra Joas ni umusore usa nk'ukuze ariko adakuze cyane mu myaka, ko navutse muri 1993.
nta sheri, nta fiance, nta mugore, ntawe nigeze, ariko mbere nigeze gukundanaho, bashize rero nk'imyaka 6 nta mukunzi ngira. Rero navuga ko Imana ikizahitamo mu bintu bibiri, nihitamo komba frere kuko nicyo nshaka no kuyikorera kuruta ibindi, nihitamo komba frere kugira umurimo wawe ugende neza, bizanyigirira igihungu. Nihitamo uretse ko njyewe icyifuzo cyanjye mbere nayo mfite icyo cyifuzo cyo kuba frere, ariko uyu munsi mba numva imbaraga nyinshi ziri kumpatiriza kubivamo. Iyo ndebye abana bagara frere aterura agira cy'abana bamagara ati bite, avuga se njyewe harya wanjye ninde ngo wenda hamagare ba Benjamin babwire ni wagihungu ko Benjamin mvuze no muri Apakafa. Mwibutse ko twize ko muza kuri Apakafa no mutoza wacu w'abaririmbyi umusore usa nk'ukuze. Mpereza umwana wanjye ntiyamagara Benjamin sha nanjye rero mba numva nanjye nzagira da nimbona uko ngira Imana izagira ngira. Ayo musore tugomba kuzamushaka gusa nk'ukuze, uzamubona kuze ko muzasura Apakafa, ukina muntu uzamwibwira, ubona asa nk'ucecetse ameza ca afite buri byacecekanye nazabaho ubuhamya. Zira ntago agishaka kuba frere rwose. Iryo zina frere ndaryanze nukuri. Imana nigira intungira agatoki ariko uzi gupfasha bagashingura bikarangira nta n'umuntu usigaranye agasura kawe ngo bazavuge ngo reba shanga sana se sha oya. Imana izagira kubigenza kuko ntabwo bose twakomojeho wenda bari ndabizi ikiganiro ashobora kuza kukireba. Benjamin ndaguhamagara rwose nawe ni uri frere uze dukomeze umurimo cyangwa tubivire muri murakoze. Mbere ko turangiza ikiganiro na Ezra Joas ngumvise ko yahoze atubwira ngo afite n'impano yo gusetsa. Kuganira rwose ni ibintu bya Ezra. Reka tugusabe turirimbira imwe mu ndirimbo zawe rwose ukunda, uvuga ati indirimbo reka mbariyo ndirimbira abantu, yaba irimo ubutumwa ushaka kutubwira cyangwa se ari indirimbo ukunda gusa ugashaka ko bariyo uririmba ntacyo bidatwara. Reka kwibabariza umutima, reka no kwiganyira, ibi byose bikubabaza hari Imana ibitegeka. Amen. Amagambo y'ihumure meza cyane. Duhe inama cyangwa se inyigisho nkuko iki kinyamakuru cyitwa inyigisho waha abantu muri iki gihe cya none, uraza gukomoza ku gakiza nyine n'ubuzima turi kubamo naho isi iri kutuganisha muri iyi minsi. Ubigisha abantu cyangwa uhugura abantu buri kintu tubwira cya kindi kintu ufite ku mutima uvuga ngo ahantu hose nabona umwanya nakibwira umuntu kikagira icyo kimufasha. Inyigisho ikintu mfite uyu munsi ndi gukunda gukomozaho ahantu hose, wa musore we wishaka kuko bari kuvuga ngo ufite imyaka myinshi, wa mukobwa we wishaka kuko abo mwiganye bose bashize ujya mu mabride shower n'amaki bira bitandukanye, kuko uwigana ingendo y'undi aratagataga n'umunyarwanda yabivuze. Undi aravuga ngo agahanga k'umugabo gahuma katavuze. Buriya wa mugabo uri mu rugo iwe, wa wundi uri kwifuza uti dore wa musore twigana gafite umugore, ntabwo ashobora kukubwira ibiri kuba. Niyo mpamvu bavuga ngo agahanga k'umugabo gahuma katavuze. Noneho hari umuhanga we wigeze kuvuga ngo ibitwenge by'inkoko bishirira mu kwayura. Nuvuga ngo rero twiba abasama ngo mvuge ngo nguzi ko nanjye ngo wenda mbonye umushahara, mbonye akazi, mbonye amafaranga ngiye gukora. Barakubwira ngo abantu barenga ibihumbi n'ibihumbi mu Rwanda bakoze divorce mu mwaka umwe. Wowe se ufite imbaraga ki zizatuma utindayo? Kandi Bibiliya nta nubwo itwemerera burya ngo niba ukoze divorce ngo ushaka undi. No, Bibiliya ntabwo ibyemera. Wa mudamu wawe akiriho, wa mugabo wawe akiriho ubu baye umusambane. Niba rero uri umukristo ukaba ukurikiye inyigisho TV, ukaba wifuza kuba intungane imbere y'Imana, shaka ari uko igihe kigeze
ari uko wumva umutima wawe n'umutima w'uwo ugiye gushaka bihuye, uvuga uti ngeze igihe. Washaka ufite imyaka 40 ni uko nguko Imana yabiteguye, ariko nushaka kwirwanirira ukajya kuri pressure y'abantu, abantu bazaza guhamakado babyine baninjirire kuri kastarista nibarangiza no gutwikurura, buri umwe azagenda acaho ku buryo uzagera ukabaza runaka yagiye acaho wa munezero bari bafite imbere yawe bigiriye muri bya bibazo byabona ku bwenga gahanga k'umugabo gahuma katavuze. None nurangiza we na madamu wawe mutangiye rwa rugendo mwenyine, barabateruye barashoreye muri mugende. So niba wowe n'uwo mukunda na mutaraba tayari mwijya kuri pressure y'abantu, imara izira koko ntagagira kuba frere ni ibyo bihugu byose biragari n'ukuri rwose. Imana mbabarire imfashe n'ukuri, nanjye ndashaka kuyamburusha kwambagara n'ukuri. Ezira Imana igumugisha tugira ngo dushatse kuganira nawe twamara iminsi 2 kuko ni byiza kuganira nawe, uzi kuganira. Imana igumugisha, wakoze cyane kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze cyane Inyigisho TV, ndagusaba wowe kuri iki kiganiro, ni ikiganiro wagikunze kandi ushaka ko ibiganiro bikurikiye byiza nk'ibi ngibi bitazagucika, kanda hasi kuri subscribe. Ciao. Subscribe. Murakoze cyane.